Ni kuri Menya Nibi wahageze, umuyoboro ukugezaho ibiganiro, ibyegeranyo. By'umwihariko muri iyi minsi turi gukora ku bijyanye n'uburezi. Ndabashuje rero, mbonye no kubifuriza ibihe byiza, nshimira mwebwe mwahisemo gukanda subscribe kuri uno muyoboro kugira ngo mujye mubona ibiganiro n'ibyegeranyo tuhanyuza. Muri aka kanya rero tugarutse kuri bwa burezi, tugarutse ku burezi, tuje kugira icyo tuvugaho. Twakomeje kubona mu bitekerezo abantu mutubwira ngo amanota ya senior 6 azasohoka ryari, kandi murabizi ko n'amanota ari buze gusohoka kuri uno munsi. Murabizi yuko amanota ari busohoke ku isaha y'isaa 9, ni kuri uno munsi. Turaje rero nkamenya n'ibi ngo tugire icyo tubivugaho, turagira icyo tubabwira ku bari kutubaza amanota ya senior 6 ni ryari. Turagira kandi n'icyo tubabwira ku manota ari busohoke nyuma ya saa 6, ubwo ni saa 9. By'umwihariko ndashimira cyane wowe wakanze subscribe kuri uno muyoboro, ndetse nawe ugiye kuyikanda cyangwa se nawe utarayikanda wahisemo gushyira kuri uno muyoboro. Ndagushimiye, ndagushimiye, wumve ko ngushimiye. Gukanda subscribe kwawe ni inkunga ikomeye cyane, biradutera imbaraga zo gukomeza gukora ibiganiro, kubaha ibiganiro n'ibyegeranyo cyangwa se amakuru agezweho. By'umwihariko muri iki gihe Menya Nibi Info, Menya Nibi twayihariye ku bijyanye n'uburezi. Ndagushimiye rero wahisemo Menya Nibi, ukaba wabashije gushyira kuri uno muyoboro. Tugiye kurebera hamwe, tugiye kugira icyo tubabwira ku manota ari busohoke nyuma ya saa 6, ubwo ni saa 9. Turababwira n'ibyo ku bijyanye no kureba ayo manota, ukuntu muri buyarebe. Turababwira kandi no ku bijyanye n'abari kutubaza ngo amanota yo mu wa gatandatu azasohoka ryari. Mube hafi rero, iyi ni Menya Nibi Info. Kanda subscribe, niyo nkunga yonyine twakwisabira kugira ngo ukomeze kutumotiva kugushakira amakuru n'ibiganiro bigezweho. Reka noneho twitse gato, tugaruke tubabwira ese amanota ya senior six. Turagira icyo tubabwiraho, turagira icyo tubabwira ku buryo muri burebemo amanota, turagira icyo tubabwira ku byiciro, mbese ku kintu cyose kijyanye n'uburezi wibaza, nta handi uri bubonere igisubizo atari kuri Menya Nibi. We icyo usabwa gusa ni ugukanda subscribe kugira ngo twagure uno muyoboro, ndetse kandi nkusaba no gusharinga iyi video ku nshuti yawe. Nimba ufite umunyeshuri mugenzi wawe, cyangwa se ufite umwana, cyangwa se ufite umubyeyi ufite umwana uri bukenere kureba amanota, nyamuneka iyi video yimwereke, yimwoherereza ayirebe, abashe nawe kugira icyo amenyaho, bitaza kumugora, amanota yataza kuyumva n'abandi. Iyi ni Menya Nibi Info rero, kanda subscribe. Reka dutangire, reka duhere ku kijyanye no kureba amanota, uburyo bwo kureba amanota. Twari twababwiye ko tuzabereka uburyo nka butatu. Uburyo bwa mbere narabuberetse, video iriho kuri uno muyoboro, musure uno muyoboro murayibona. Video yo kureba amanota mu buryo bwiza busobanutse, ugende uyirebe uyirangize, ntugire akantu na kamwe usimbuka, kugira ngo ubashe kuyareba bitakugoye, tugendane akantu ku kandi. Video yo narayibakoreye yo kureba amanota. Itariki amanota ari busohokere murazizi ko ari uno munsi. Amanota arasohoka isaha y'isaa 9 z'umugoroba, ubwo ni nyuma ya saa 6. Ku kindi kintu ngiye kugarukaho, muri kutubaza ngo ibyiciro bipanze bite by'amanota, abahabwa boarding ni gute? Turi kubikoraho ubushakashatsi, nkamenya niba ntitwicaye pe, turi kubikoraho ubushakashatsi. Amakuru ari busohoke turi kubikoraho, ntimugire ikibazo. Uko amakuru aragenda asohoka turagenda tubamenyesha. Gusa nkwibutse gukanda subscribe kuri uno muyoboro nyamuneka. Nta handi hantu wakura amakuru yizewe ndetse n'ibiganiro, by'umwihariko mu burezi turi gukoraho muri iki gihe. Muri iki gihe twibanze ku burezi. Turashaka ko abana b'u Rwanda badakuka imitima, turashaka ko abana b'u Rwanda badakomeza kubura ukuntu bareba amanota yabo bisanzuye. Niyo mpamvu twabakoreye video rero ibereka uburyo bwo kureba amanota. Ni video y'iminota 5 gusa. Iminota 5 urayiharira iyo video, ubundi indi minota 2 urayiharira kureba amanota. Ntabwo biri bugutware iminota irenze 2 nujya kureba amanota. Noneho ku kintu kijyanye n'ibyiciro, ibyiciro Menya n'ibi ntabwo twicaye. Nyamuneka abantu muri kutubaza ibyiciro, we kanda subscribe, isaha ku isaha turaza kukugezaho ibyiciro, turaza kukugezaho uburyo ibyiciro bipanze, abari buhabwe boarding. Video ndabamenyesha ko turi buyibakorere mbere y'uko. Amanota asohoka, abari buhabwe boarding ni abari bube bafite angahe? Turaza kubikoraho. Nyamuneka, niko kazi kacu kugira ngo mumenye amakuru agezweho ndetse n'amatangazo aba yatanzwe na NESA ndetse na MINEDUC. Turahababereye nkamenya n'ibi, turahababereye ngo tubagezeho ayo makuru. Kandi nanone ndaza kuvuga ku kijyanye n'abari kumbaza amanota ya senior 6, ngo amanota ya senior 6 ni ryari? Nyamuneka, itangazo turaritegereje natwe. Nitugira amakuru mashya tumenya, turayabagezaho. Nta handi hantu uri bukure amakuru mashya ajyanye no kuri education cyangwa se ku burezi. Dore turi mu itangira ry'amashuri, tuzababwira ibijyanye n'ingendo, nta handi bizaca. Amaminerval, ama school feeding, ibintu byose ni hano. Amakuru yo ku burezi ni hano ugiye kujya uyakura muri ino minsi. Wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe. Naho ku bijyanye n'abari kumbaza ngo senior 6 cyane, abajyanye no ku bijyanye no kuba ari kubaza icyo kibazo, nyamuneka turi kugikoraho natwe ntitwicaye, turi kugikoraho. We mwebwe icyo musabwa ni ukuba active kuri uno muyoboro wa Menya Niba Info. Nkuko mubyumva, izina ni Umunyarwanda yavuze ngo izina ni ryo muntu, izina ni ryo muntu. Menya Nibi ni ukuvuga ko buri kintu cyose gica kuri uno muyoboro ukwiye kukimenya cyangwa se uba ukeneye kukimenya. Murakoze rero mwebwe muba mukomeje kutwereka, kutugaragariza ko mudukunda cyangwa se kutugaragariza ko muhari. Turabashimiye cyane mwe mwakanze subscribe kuri Menya Nibi Info. Turabashimiye byimazeyo mwe mukomeza kutugaragariza urukundo, mujya no muri comment mukatwandikira. Turabashimiye kandi turabasaba no kujya mujya muri comment, wa munamugani, mukajya muri comment mukatwandikira, mukatubwira muti dukeneye ko mudukorera ibi. Ntabwo dukora ku burezi gusa, nuko wenda muri ino minsi twabaye dukora ku burezi gusa, nahundi dukora amakuru acukumbuye cyangwa se ibyegeranyo. Dukora ibyegeranyo mu ngeri zitandukanye. Mwe mujye mujya muri comment mutwandikire atese mudukorere kuri iki n'iki. Menya Niba Info niko kazi kacu, kubagezaho ibyo mukeneye. Ndabashimiye rero mwe twabanye. Nababwiye uburyo bwo kureba amanota ko twabukoze, ndetse turaza no kubaha link. Nyamuneka, turabaha link yo kureberaho amanota, turaza kuyibaheza. Mwebwe icyo musabwa ni ugukanda subscribe. Link yo kureberaho amanota nta handi uri buyikure, turaza kuyibahereza igihe nikigera. Link nitumara kuyakira neza twayitunganyije, turaza kuyibahereza. Ubundi amanota yawe nyamuneka utaza kuyumvana undi muntu, cyangwa ukajya usohoka mu nzu ukumva bari kuvuga ngo wagize aya ngaya, wagize aya ngaya, cyangwa se umwana wawe yagize aya, yagize aya. Nyamuneka, icyo usabwa ni ukuguma kuri Menya Nibi. Menya Nibi ni akazi kacu kukumenyera buri kimwe cyose ukeneye ukakibona bitakugoye. We icyo usabwa ni ugukanda subscribe, nicyo cyonyine tukwisabira kugira ngo ukomeze kuba active kuri Menya Nibi Info. Ndagushimiye rero we twabanye kuri uno muyoboro, we twabanye kuva iki kiganiro gitangiye kugera kirangiye. Ndagushimiye. Wowe icyo usabwa ni ukuba active. Nta handi turi bubanyurize video isobanura neza ibyiciro nuko batanze ibigo, nta handi uri bubonere link yo kurebaho amanota, ni kuri Menya Nibi Info. Kanda subscribe, wisigara. Ni benshi bamajije kwinjira muri uno muyoboro mugari wa Menya Nibi Info. Ndabashimiye rero mwe twabanye, murakoze. Mugume kuri Menya Nibi. Link nta handi muri buyibonere, link yo kureba amanota, ndetse turabasobanurira byimbitse neza n'ibyiciro uko biraba bitondetse. Ndagushimira rero twakomeje kubana, we tugezanyije ku musozo w'iyi video. Ndagushimiye. Amakuru ya Menya Nibi nakagaruka, ibiganiro n'ibyegeranyo nakagaruka. Mukomeze mutegereze, update ni kuri update, buri makuru yose turamenya turayabagezaho. Ndabashimiye rero, murakoze mwe twabanye. Ciao ciao.